bakunzi baturwa nyakare n'akarengane iwacu TV manje kwasoza mvugana ngo rimugire amahoro y'Imana. Ni ngiye akora Imana tubonetse nk'ibisanzwe ngira ngo mbabwire ngo mu mbere y'uko mureba aya makuru manze kandi sabone kandi ukayigira munsi ndetse ukandi ariko kugikumukira hejuru kugira ngo tudushyire ikiganiro ujye uhita ukibona. Kanda sabone n'akayogera ugiye ubona ikiganiro cyacu uko tugishyizeho. Like zanyu ntimuzibagirwe. Ndabashimiye mwese rero mbabwire ko turi mu gihe cyo kwibohora kandi umuntu wese aba muri umuntu wese atera inkunga urugamba ingabo zanyu murazizi. Nyaboneka ari umuntu wese atera inkunga urugamba kugira ngo tubashe kwibohora. Nshimira ababikoze n'abatarabikora kandi namwe mubikore. Abo bose ndabashimira n'abakoze sabone mwese ndabashimira cyane. Ndagira ngo maze mbabwire iki kintu mbahera ko ndabampudete cyangwa incamake mu makuru mu ncamake. Uyu munsi umunyamakuru twa Nkundineza Jean Paul uyu ni umunyamakuru umwe wajyaga akunda kubyinira indatwa cyane abyina nyancaca ntako atagira akaba ari umwe wabagega bagenda muri bya bindi by'amoko nyine ngo ku by'abarukose bitwaza ibiki n'ibiki nimba ari ubutusi nimba ari ubutu ntumbaze iyo y'amoko yose bitwaza inkotanyi ziramukoresheje ariko igihembo mwakibonye ubwo yatakambaga mu rukiko rero avuga ati rwose ati njyewe ati nararengereye ariko ati nafungwe na ribu ati kandi ribu mfunga nta wandeze nikikora tabuga tutibara nabicanye mugahakana ariko urazikurazeka kwica zikaguhemba gafuni ubu rero ngira umwanzi wanyu mwabumenye baba banyamakuru bo mu Rwanda bamwe babashya ngo muri RRM ngo muri ibikino cy'umwe y'amashyiramwe yanyu muramenye mwitandukanye n'ingoma. Nta munyamakuru n'umwe utavuga FPR utazafungwa n'uyu wayebyinaga igihembye kubifunga abana n'ubundi mba yaragiye no kwinekera ariko mwibuke ko baracyamujijishaho nyine ariko bacyuma bahezemo na ba uyuwe na nawe yanaburanye cyuma hezemo n'uwitwa na bariya bateho b'umubavu abo bose n'abanyamakuru n'abandi ni benshi ibyo rero karagatsi ko gakora kandi icyazira murakize azize uyu mukobwa wabo uyu mugore wabo uyu Mutesi Jolly ntabwo yakora mugore uri mukobwa ari umugore w'abari abasirikare ari ndakorwa hari imandwa yabo nuko nyine niko bakora hariya ikintu bita igitsina cyayo ku gitsina gore none se kabinjiza akajya kubicara aho bashaka nta kuntu atagomba kubizira nyine yuriya haturirwa buriya we nawe bari kumupropoza nibamara kumucisha kinyafu cyabo bazamuha indi mirimo niko bakora ariko buri muntu wese mujye mumenye ko gukorera ngoma ari nko gukora shitani icyo ngira ngo mwakibonye murebye inkuru neza ukuntu ajyaga yigira ngo hey ngo ribu yacunga ibigarashanga ibiki ko muri kika atayivuze gusa nawe ikigarasha mumenye ko iyo ngoma ari ingoma mpotozi nayivuze kuva kera ntirangura umuhutu ntirangura umututsi ntirangura umutwa buri wese irica nabwe ko afite gahunda yo kwica miliyoni zirindwi n'igice z'abanyarwanda kugira ngo ubutegetsi bwabo burame ubwo rero niyo mpamvu ubona bari guhotora ntawe basize inyuma ikindi uwitwa jenerali Kayonga Charles Kayonga ni wa wundi w'umukadukomeye n'umwe muri bandi bahantu ya ndege nyine ni umwana urabizi ko uyu nguyu ari umugome ruharwa bamugororeye kumugira ambasaderi muri Turukiya abantu bari kwihungira nayo babwiye none n'umuyobozi akazagaruka iyo ubaye ambasaderi ujyana n'umuryango wawe uri umudiporomate y'abana ni iki n'inshuti arahunze nyine anazagaruka maze ubundi abanyarwanda tuvuga tuti muruvemo hejuru kugarura bagwira we yibereye aho hanze yirira amafaranga nta kibazo afite yibereye nyine muri ibyo bihugu cyane rwose ubwo mubimenye haragiye nyine indatwa ziri kugenda gake gake zirobamo hasigaye ngerere mu gihugu abana b'indatwa baragiye benshi bandibereye muri ya myobo yabo. Ndagaruka kuri M23 mwabonye ko bitwa ba Bertrand Bisimwa bitwa bariya ba Kanizus umunyarugero bariya bose ba bawuri ingoma by'amakuru by'i Kigali byose byahagurutse muziko ari ari RDF iza mu izina rya M23 bahagurutse basakuza ngo rwose we ngo bakeneye ko ngo izo ndege zisongera ko barasa ngo ntabwo byemewe ko barashisha indege by'iki bitemewe ngo kwitabara kwibyi bitemewe ngo barahamagara ngo imiryango ngo community international ngo international ntibasubize ngo ntigire ikibafasha ibafasha iki se kubera nyine bashabaje bafite ibyo babijeje ariko gisekete navuga nti bravo kabisa nashyiramo ingufu kandi abanyarwanda mufatire iry'iburyo kandi n'abanyarwanda nabo batari inkunga urugamba ni ngombwa dukeneye wazarendo y'abanyarwanda
hey, nayo ikarwanya igihugu cyayo. Nibyo nshimire rero mwese mutere inkunga urugamba, kandi nshimire n'abantu mwakoze sabone n'abandi musharinga ibiganiro. Mwese ndabashimira cyane kuko ibintu birakomeye. Ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi nkuko mubona babwiye ejo bundi hari hazamutse ingabo nyinshi nyinshi, Rubavu, Rutsiro, Rubavu, Rutsiro, ndetse na Nyamasheke utibagiwe na Karungi. Uyu munsi ingabo zose zirahari ku bwinshi kandi zose imitoterare biguma. Nabwiye ko bagenze imbunda inyabitekerezo yo kurasa Bukavu, byo narabisobanuye. Bashaka kubombardira rimwe mujyi wa Goma ngo bakatakira rimwe bakawufata, hanyuma ngo bagasemishyikirano ya barikinizasiyo yabo bakahera aho ngaho batwara umujyi wa Goma. Ariko baribeshya nkeka ko ariko kurangira kwabo indaguzera bivuga gusa birabibyuya rikaturebe. Ariko barari ku bwinshi kandi icyo kibazamuye rwose, ariko ubwo bari gutotobaza bwose bishoye ibyo bishoyemo ntabwo bazabishobora. Reka turebe icyo nzi cyo nuko Uwiteka uru rugamba rurimo. Kandi nshimire mwese mudahemo gutera inkunga urugamba n'abasenga mukomeze gusenga cyane Imana uyu mwaka no gusoza urugamba. Ku bantu mwese mwavuganye n'Uwiteka ntabwo Imana igibeshya. Mwese rero mwifurije ijoro ryiza, naho mukanyuma yandi makuru ari imbere mbabwire ngo Wazarendo ntabwo yageze ituza, na n'uyu munsi urugamba rurakomeje, irakivuna umwanzi hasi ku butaka ndetse no mu kirere. Bye, naho mu yandi makuru ari imbere. Asante.